ndagushimye ku buntu bwawe wayicubahiro igitondo nk'iki ngiki mwami ndakwingize reka uganze mu mitima y'ubwoko bwawe reka ijambo ryawe mwami Imana ryubake aho rikwiye kubaka risenye aho rikwiye gusenya rigira inama aho bakwiye kugirwa inama n'izina rya Yesu Kristo reka ubushake bwawe mwami Imana nzima aba aribwo bugaragara aha hantu imbaraga zawe mwami Imana nzima aba arizo ziganza aha hantu n'izina rya Yesu Kristo n'izina rya Yesu Kristo urakoze kumva gusenga amen haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana nshimye Imana muri iki gitondo Imana yadushize ahakwiriye kubw'amaraso ya Kristo ishirwe hejuru. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana nise ese igihe mwabaniye wamukuyeho iki? Igihe wamaraniye nawe uko kingana kose ni iki yakwigishije n'iki wamukuyeho? Haleluya. Abigishwa bari kumwe na Kristo igihe bari kumwe afite ubutumwa muri iyi si babanye nawe igihe kirekire ariko kenshi yakundaga kubabwira ngo ese igihe twabaniye ntago muramenya, igihe twabaniye ntago muranyizera, ibyo nababwiye byose ntago murabyizera. Ese wowe nawe wakwibaza igihe mwabaniye wamukuyeho iki? Haleluya. Kadusome ijambo ry'Imana mu Ngoma za 2:24-17. Haravuga ngo umutwe w'amagambo aravuga ngo Zekariya aterwa amabuye bamuhoye kuvuga ijambo ry'Imana. Umurongo wa 17 aravuga ngo nuko Yehoyada apfuye ibikomangoma by'abayuda biraza biramya umwami arabumvira bareka inzu y'Uwiteka Imana yabasekuruza bakorera ibishushanyo bya Shera n'ibindi bishushanyo. Katurekera ahangaha. Haleluya. Ahangaha ni amateka maremare ntabwo nashatse kuyajyamo cyane. Ahangaha ni umwami Yowasi yimye ingoma akiri mutoya cyane ariko ngo hari umutambyi witwaga Yehoyada. Uyu mutambyi niwe wagiye amufasha mu bintu byinshi bitandukanye akamugira inama kuko niwe abatambyi bari abantu bakomeye mu gihe cya kera. Ariko ijambo ry'Imana hano nabisomye cyane n'amagambo maremare ngo Yehoyada amaze gupfa Yowasi yahise ava ku Uwiteka. Yowasi yari umwami yaramaze gukura yarabonye Imana mu buzima bwabo yari yarabonye Imana ibagirira neza mu Bisiraheli ariko ngo Yehoyada umutambyi amaze gupfa Yowasi ava ku Uwiteka. Turabihuza n'umutwe w'ijambo nashatse kwita iri jambo ese igihe mwabaniye wamukuyeho iki? Hari abantu mu buzima bwacu bashizweho twagiye twumva ijambo kenshi ritubwira ko abakozi b'Imana ni abambasaderi, ni nkaho ari Kristo uburi muri iyi si. Ntabwo tuzongera kubona Kristo amanutse mu ijuru ngo yongere ngo aze avuga ubutumwa nkuko yabuvuze. Yarabuvuze amaze kubuvuga asigaho wowe kugira ngo ukomeze gahunda, ukomeze uwo murimo yari yarakoze wowe nanjye. Ariko ndashaka kubabwira ese abatoranyijwe cyangwa abantu Imana yashyize mu buzima bwawe baba Kristo bagiye bakwigisha bagiye bakugira inama niki wabakuyeho? Ntabwo nshaka kuvuga kuri Kristo ku ijambo, ndashaka kuvuga ku bantu Imana yazanye mu buzima bwawe niki wabakuyeho? Ese ko turi muri college twagize amahirwe tuza kwiga ijambo ry'Imana buri munsi, ni amahirwe adasanzwe atagirwa na bose. Ese igihe wabereye muri college buri mu gitondo uza gusenga niki byakumariye, niki wasigaranye? Ese numara gusohoka ukagera hanze uzabigumamo cyangwa uzahita ubita? Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo igihe cyose wumvise ijambo ry'Imana cyangwa umuntu wese ufite umumaro mu buzima bwawe, umuntu wese ugufasha mu buzima bwawe, icyo gihe muri kumwe ntukite igisanzwe. Nkuko abigishwa bamaranye na Yesu igihe kinini ariko ntago bamwe bigeze bamumenya nkuko biri. Impamvu ni iyihe? Nuko batigeze bizera. Kenshi tuvuga ibintu, kenshi ubona abantu bazi imbere yawe bakakwigisha, ariko kubera ko ubona yuko
bambaye nkawe bagenda nkawe bameze gute ntiwizere ibyo bavuga. Nyamara Paulo yaravuze ngo ntabwo ari njuriho, ntabwo ari njyewe uvuga, ntabwo ari njyewe ukora, ahubwo ni Kristo ukorera muri njyewe. Icyo nshaka kubabwira rero, ugira icyo usigarana kugira ngo igihe wa wundi azaba adahari uzabe ukomeye, ntuzahungabanywe n'imiraba. Sadraki na Meshaki na Abednego bagiye babona Imana mu buzima bwabo. Nuko ngo umwami arema igishushanyo arababwira ngo abantu bose nibakiramye. Ariko barahagarara bavuga ngo nubwo Imana yacu itadukiza, ariko babaje kuvuga ngo turabyizera, turabizi neza ko Imana ishobora kudukiza, ishobora kudutabara no muri uwo muriro, ngo ariko naho itadukiza ntidushobora gukora ibyo ngibyo. Bishatse kuvuga ngo bari barizeye Imana yabo, bari barizeye ibyo bari barumvise mu ijambo ry'Imana, bari barabwiwe bamaze barabyizera. Rero impamvu abakristo muri no minsi uri gusanga umukristo yarakoreraga Imana ariko yamara kugera hanze, cyane cyane ndabwira abasiziyeme bazasohoka bakajya hanze, ibyo wigiye ahangaha nutabikomeza ngo ubyizere, nugera hanze uzamera nk'abandi. Iki ni igihe cyo kuvuga ngo ese niki nasigarana, niki nasigaranye igihe cyose naje nkicara ahangaha, buri mu gitondo igihe cyose nazaga nkicara ahangaha, niki nasigaranye, niki nigishijwe cyagira icyo kimarira, cyangwa nimumara kugera hanze namwe muzahita mubitaho ngaho mwibagirwe. Ni igihe cyo kugira ngo wibikire. Reka dusome irindi jambo, dusome muri Danieli 3:18, Sorry, Mariko 10:14-66. 66. Ahangaha aratubwira, ni inkuru ndende ariko mushaka kuba muzizi. Petero yihakana Yesu. Reka dusome 66. Ubwo Petero yari akiri hanze mu rugo, haza umwe mu baja b'umutambyi mukuru, abonye Petero yota umuriro aramwegera aramubwira ati, nawe wari kumwe na Yesu w'i Nazareti? Nawe arabihakana ati, ibyo uvuze sinzi ibyo ari byo, kandi simbimenye. Maze arasohoka, ageze mu bikingi by'amarembo, inkoko irabika. Umuja amubonye aherako yongera kubwira abahagaze aho ati, uyu ni uwo muri bo. Nawe yongera kubihakana. Hashize umwanya muto, abahagaze aho bongera kubwira Petero bati, uri uwo muri bo rwose, kuko uri umunyagalileya. Nawe atangira kwivuma no kurahira ati, sinzi uwo muntu muvuga uwo ari we. Muri ako kanya inkoko irabika ubwa kabiri. Petero yibuka ijambo Yesu yamubwiye ati, inkoko itarabika kabiri uri bunyihakane gatatu. Ariyumvira, agira agahinda kenshi, ararira. Ahangaha Petero yari yarabanye na Kristo igihe kinini cyane, yari yarumvise amagambo ye, ariko icyatumye yihakana Kristo si ikindi. Yumvaga yuko kubera Kristo bamubambye, yumvaga ko birangiye, yumvaga yuko byose birangiye. Abenshi Kristo amaze gupfa, bamaze kumuhamba, ntago bigeze bizera ngo bibuke yuko yababwiye ngo nyuma y'iminsi 3 nzazuka. Bamwe bagize ubwoba, bahita bamwe basubira kuroba aho yari yarabakuye, ariko impamvu nuko batigeze bamwizera, ntago bigeze bakomeza ibyo babwiye. Rero icyo nshaka kubabwira mu magambo make, ndashaka kubabwira ngo wizere ibyo wabwiwe, wizere ibyo wigishijwe, kuko nibyo bizatunga ubugingo bwawe. Haleluya. Impamvu Yuda yagambaniye Kristo nuko yabanye nawe ntiyamumenya, yabanye nawe afite kamere yo gukunda amafaranga, yo kuba afite izindi nyungu. Ntago yigeze avuga ngo ese ndi kumwe nawe kubera iki, ese ibinanyigisha byamarira iki. Haleluya. Nicyo cyatumye atana akagenda, nubwo byagira ngo bisoze amasezerano, bisoze ibyari byaravuzwe, ariko ntago yigeze amenya uwo babanye. Rero ni igihe cyawe cyo kumenya uwo muri kumwe, ese niki nasigarana nawe, cyangwa bizarangira agende nanjye ngende. Imana ibahe umugisha.